Episode y'187, My Daughter, turayitangiye. Abantu twatangiranye My Daughter 185, twayanditse nabi, yari 186, sorry, mutwihanganire. Vumilia rero ubu tuvugana ageze kwa nyirabukwe. Nyirabukwe rero atangiye kumubwira ni seseme, kandi aramweruriye, amubwiye ko atamukunda, atanamwemera, ko umuhungu we afite uburenganzira bwo kumwita mama we, ariko muri rusange Vumilia akaba nta jambo na rimwe afite ryo kuba yahamagara nyirabukwe mama umubyara. Ikindi tugenda tugarukaho ni uko intambara zikomeje kuba ingume. Muri rusange umugore wa Nkuranga Michel akaba atangiye gusubiranamo mu by'ukuri na Vumilia. Ni ukuvuga ngo ni ku ikubitiro Vumilia akigera mu rugo rushyashya, wakiriwe nk'umushyitsi, ariko muri rusange yakiwe abwirwa nabi, ndetse atangiye kuvuga ishinjori imbere y'abo asanze mu rugo. Muri rusange rero ibintu birakaze kugeza n'ubwo Nkuranga yasubiranyemo na murumuna we. Intambara rero zikaba zikomeje mu rugo, nk'umuryango bakaba batarimo kuvuga rumwe impande zombi. Nanone Jani, Nkuranga agerageje kumwiyama bwa mbere na nyuma, amuhaye gasopu yuko ubugambo bwe natabugabanya bwo kuba yakomeza kumubwirira umugore we nabi Micheline, azamugirira nabi kandi bishobora kuzamukoraho akanakubitwa cyangwa se akirukanwa, dore ko banamubwiye ko akazi ke ari ako mu gikoni, adashinzwe kwirirwa ashakisha amakuru. Ariko we ntabikozwa, dore ko yagerageje kuba yakwibasira mudugudu muri rusange, ndetse akaba yamugera ku mutima, akanyamuneza kakamukoraho, dore ko yagerageje no kuba yamwiyaka bikananirana. Muri rusange rero kabone nubwo Jeanne ari umunyamagambo, ni inyaryenge, kandi ibintu byose abikora nk'umuhanga. None ndimo kwibaza nti ese mu by'ukuri Micheline ndetse na Vumilia barabana bate muri runo rugo? Micheline afite ibikomere by'ubuzima yanyuzemo butari bwiza, dore ko n'abantu b'abafamiliye arimo kugerageza kuba yabakora ibya mfura mbi, ababwira n'abarebana iseseme. Ese mu by'ukuri Vumilia we baraza kumvikana gute, dore ko ku ikubutiro twaje kubona uburyo ki batangiye kwakirana babwirana nabi? Iyi filime rero ije kurangira, ije kugera ku musozo, Nkuranga na Hunter bakubitana ikintu bita amangumi, Hunter amerewe nabi na Vumilia, amerewe nabi na Nkuranga. Nkuranga ntabwo tuzi ngo arimo aramuhora iki, ibyo nibyo dutegereje gusobanukirwa muri episode ikurikira.